触摸，不如把我把那秘密藏了，让妈妈我退。阿提阿达达。Fatalize
nakunze hari ndicara nanuye ni nakunze uwo yarirahiriye indahiro yati sinzongera kugwa ku mbuto y'umuzabibu hari ndicara nanuye ni nakunze hari ndicara nanuye ni nakunze Kira au ani nawe itwe nande ntare yo mu muryango waida uwo yaratsinze kandi azahora atsinda nina yo mpamvu ndi ho muri uwo mukunzi mbabwira au ani nawe itwe nande ntare yo mu muryango waida uwo yaratsinze kandi azahora atsinda Dina yo mambo ke mora muri Uo ya dirai ninda ino yati Sinzongera kumwa kumbuto y'umuzabibu Hari nicara nano mugeni nakunze Hari nicara nano mugeni nakunze Agaragaje ubutwari bwe agiye ikuzimu akandagira satani arahunyukanyuka amwambura ipfumu azukana icyubahiro Yesu ni muzima hariho umunsi agaragaje ubutwari bwe agiye ikuzimu akandagira satani arahunyukanyuka amwambura ipfumu azukana icyubahiro Ni muzima uwo yarirahiriye indahiro yati sinzongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu hari nicara nanumugeni nakunze hari nicara nanumugeni nakunze uwo yarirahiriye indahiro yati sinzongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu Hari nicara nanumugeni nakunze Hari nicara nanumugeni nakunze Hari nicara nanumugeni nakunze Uwo yarirahiriye indahiro yati Sinzongera kugwa ku mbuto y'umuzabibu Hari nicara nanumugeni nakunze Hari nicara nanumugeni nakunze Hari nicara nanumugeni nakunze Hari nicara nanumugeni nakunze Ubabaro Afata Yesu Ajya kuma Afite amahiri Hamwe n'inkuta Acumiti cumu Urubavu Bamwamiti kamba Yamawamu te Ati abadata Sangabi shoboka Kutigi kombi
Charana, Ujjayini Nakunze. Harini Charana, Ujjayini Nakunze. Uwo yariraniriye indahiro yati, sinzongera kugwa ku mbuto y'umuzabibu. Harini Charana, Ujjayini Nakunze. Harini Charana, Ujjayini Nakunze. Mukunzi mbabwira ntawubanye nawe nitwe Manuel ariyo mu muryango wa Ida. Uwo yaratsinze kandi azahora atsinda ni nayo mpamvu ndi muri uwo mukunzi mbabwira ntawubanye nawe nitwe Manuel ariyo mu muryango wa Ida. Uwo yaratsinze kandi azahora atsinda Dina yo mambu ye mora muri Uwo yariraniriye indahiro yati Sinzongera kugwa ku mbuto y'umuzabibu. Harini Charana n'umugeni nakunze. Harini Charana n'umugeni nakunze. Umunsi yagaragaje ubutware bwe yagiye ikuzimu akandagira Satani. Arahunyukanyuka amwambura imfungu azukana icyubahiro Yesu ni muzima. Hariho umunsi yagaragaje ubutware bwe yagiye ikuzimu akandagira Satani. Arahunyukanyuka amwambura imfungu azukana icyubahiro Yesu ni muzima. Uwo yariraniriye indahiro yati sinzongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu. Harini Charana n'umugeni nakunze. Harini Charana n'umugeni nakunze. Uwo yariraniriye indahiro yati sinzongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu. Harini Charana n'umugeni nakunze. Harini Charana n'umugeni nakunze. Harini Charana n'umugeni nakunze. Uwo yariraniriye indahiro yati sinzongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu. Harini Charana n'umugeni nakunze. Harini Charana n'umugeni nakunze. Harini Charana n'umugeni nakunze. Harini Charana n'umugeni nakunze. Shumi ti chumu